bitaro. Ngiye mu bitaro asiga abana mu nzajya gucyura wa mukuru wanjye bamukingiye. Yesu we. Eh kuko hagati aho umugabo we yaje gupfa. Ikorero ubwo ajya umugabo wawe ajya gucyura wa mukuru wanjye bamukingiye umwe wanzanye mfite imyaka 6. Uvuga ngo mukuru wawe umugabo we yarapfuye. Yego. Aha mu mugabo wawe ahita none wajya kwibanira na mukuru wawe. Yego. Ubwo byagenze gute iyo process kugira ngo ibeho? Ngiye nari ndwaye ndi mu bitaro namaze nk'amezi hafatatu mu bitaro. Rero njyewe umugabo ntiyansura, mukuru wanjye ntiyansura, nyoherwa ibyabaye. Naho kumbi baragiye bajya kubana basiga abana mu nzu bonyine. Basiga abana, umukuru akunumva, sinzi uburyo namwita. Nuko ateye kandi abana batoya babasiga mu nzu bajya kubana. Ari mukuru wawe, ari n'umugabo wawe, sorry, ntabwo nakumva ko ari abantu bakugire neza bihambaye. Ntabwo bigeze bangirira neza. Yesu mwami. Ubwo wavuye mu bitaro usanga? Nsanga umugabo nawe uhari, telefone igacamo nkamuhamagara nayifate. Nabwira mukuru wanjye ngo mfashe kumushaka, numva yaragize ikibazo kuko numvaga nta muntu w'umugabo wasiga abana mu nzu. Mukuru wanjye akambwira ngo nawe aramuhamagara igacamo nayifate, kumbi barabana kandi baryamana babana. Yesu mwami. Byibuze se kwa muganga ninde wakurwazaga? Kwa muganga nageze aho ndirwaza kuko umva byari by'igihe kirekire, kandi nageze njya muri Faisal ubundi nta n'abarwaza babamo. Ni ukuvuga ngo mukuru wawe yagutwariye umugabo? Yantwariye umugabo, yantwaye ubuzima muri make. Yagutwariye ubuzima muri rusange muri kuri iki gihe kuri aka kanya baracyabana cyangwa? Ntabwo nzi amakuru yabo kuko umugabo hashize imyaka 2 ntazi irengero rye. Hello guys, nitwa Papa Igikomanga mu Muyahudi Official na mwenye made in Rwanda. Papa Cyubahiro, turagushimye nyakubahwa, turagushimye Uwiteka Imana ikomeye, tugushimiye uburinzi bwawe bwabanye natwe Mana kuva mu gitondo kugeza amasaha y'igicamunsi kirageze. Waturinze Mana, uturinda mu rugendo kugera hano, nta gikuba cyacitse, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Data nyakubahwa, rero tukweretse icana igiye gutangira, tubishyize mu biganza byawe kugira ngo abazayireba bose bazayikureho umugisha, kandi natwe tuzayigirireho umugisha. Tugushimiye urukundo dukunda n'ineza rutwereka, komeza twigaragarize, natwe tuzahagarara dushima. Tubisabye tubyizeye mu izina rya Yesu, urakoze. Amen. Wa umwanya ni uwawe. Amazina yanjye nayavuze nitwa Uwineza Ange. Yego. Ndi umumama w'abana batanu b'abakobwa. Yego. Navukiye mu karere ka Karongi. Yego. Nza gukurira muri Kigali. Yego. Ubuzima bwanjye bwari urugendo rutoroshye. Yego. Ko njyewe nyifite imyaka 6, mukuru wanjye yampamagaye ngo nzi Kigali. Yego. Ndaza ntangira ishuri. Ngo mukuru wawe yaguhamagaye mu buryo bwo kugira ngo asupportinge mu rugo, cyangwa bwari uburyo bwo kugira ngo aze mwibanire? Yagira ngo tubane kuko we yari afite urugo, yari yarashatse. Yari afite urugo, urumva yari afite ibihagije byo kuba nawe yagutunga. Yego. Kuri iyo myaka 6 rero naje Kigali. Yego. Nzi ko nje kuba mu buzima bwiza. Yego. Nk'undi umuntu wese uvuye mu cyaro uje i Kigali aba azi ko aje muri paradizo. Yego. Ariko siko byangendekeye, kuko nkihagera mukuru wanjye ntabwo yamfashe nk'umwana mu rugo, ahubwo yamfashe nk'umukozi. Natangiye nyine ishuri ariko ndera n'abana be. Yes. Ajya ku ishuri nkakora n'akazi ko mu rugo kose. Yego. Igihe kinini ndumva naramaze imyaka 11. 11 mubana? Tubana. Nta guciye mu ijambo gatoya, ni ukubera iki wamenye yuko bari kugukoresha akazi nk'ako ngako kuburetwa, cyangwa se nakita nk'akazi ko mu rugo kandi ukiri mutoya, urumva ugifite ahubwo nawe kurerwa, kuki utahise utekereza kuba wakisubirira mu rugo? Urumva ubuzima bw'i Karongi bwo muri iriya myaka bwari bugoye. Bwari bugoye. Numva kuko bisa kose ntapfa kuva i Kigali. Utapfa kuva i Kigali? Yego. Byibuze wenda i Kigali wararyaga ukanywa, ariko wenda nubwo wakoraga n'iyo mirimo ivunanye, ariko uri umwana ntabwo ari byo.
ntago byari byo ariko nyine byarabaye wabihisemo mu buryo bwo kugira ngo were kujya gutorogura muri mu cyaro yego ntago nari nshoboye guhinga urumva naje nyira umwana yego numvaga kuzasubira mu cyaro nkajya guhinga ntarabikoze ndi muto nabyo ntabishobora yego uhitamo kwemera gukoreshwa muri ubwo buryo ariko byibuze ukabaho yego wari ufite iyihe ntego cyangwa ntago ari wagatangiye kugira intego numvaga nshaka kwiga I Kigali ikindi nyine ngumva nshaka kuzabaho nk'abandi basirimu bose ukazabaho nk'abandi basirimu bose yego nubwo wakozwe nibyo byose ariko turashima imana uragaragara nk'umusirimu pe murakaze cyane uragaragara nk'umusirimu ahubwo icyo nibaza muri rusange sibyo nyuma yo kugera I Kigali atangira kugukoresha ntabwo mu rugo bajyaga babimenya harabimenyaga ariko bakambwira ngo ntaho ariko njye simbyemera kuko nawe yaje akora akazi kabi ko mu rugo yego aje I Kigali nanjye nabaganireka ngakore yego nanjye mfite intego yo kuzagira aho ngera ko byasa kose okay ni ukuvuga ngo wagendeye mu muryo umwe n'uwa mukuru wawe numvaga nyine kuba yarakoze akazi ko mu rugo akaza kubona urugo nanjye akankoresha nanjye numvaga mfite intego yo kuzagera aho ngera nkakoresha abandi nawe ufite intego yo kuzagera aho ugera ugakoresha abandi reka tube tuhagarikiye ho gatoya imodoka ibanza isohoke ubundi duce ducumbukura yego sawa ubukate inzoga cye komeza wari uri mumbwira ngo wumvaga nawe ushaka kuba byibuze wakora ariko ukazanakoresha n'abandi kuki wari ufite icyo gitekerezo nyine iyo umuntu ari umwana aba afite intego nyinshi yego kandi hari ukuntu ureba n'abandi bantu aho bavuye n'aho bageze nawe bikaguha imbaraga z'uko nawe wahagera ni muri urwo rwego rero nanjye navuze ati nzemera mvunike nkore ibishoboka ariko nanjye ntago nzasubira mu cyaro urumva ko wakiyemeje yari afite umugabo we yakoraga iki niba atari ibanga umugabo we yakoraga ku kibuga cy'indege ubwo se si barabanyamafaranga ariko njye ntacyo byari bimariye ni ukubera iki gute ntacyo byari bikumariye ni uko umuvandimwe wanjye nakubwiye ko atigeze amfata nk'umuvandimwe yamfataga nk'umukozi yagufataga nk'umukozi yego narakoraga cyane ariko ntacyo nahembwaga yaba umwenda muzima ntawe yigeze angurira nta kintu cye na kimwe nigeze mbona kizima ntabwo wamubwiraga kuvunika iyo wabimubwiraga yavugaga ngo iki narabimubwiraga kandi ariwe wabaga mpaye ibyo gukora niwe wampaga ibyo nkora akamariste y'ibintu ngomba gukora mwabanye nk'igihe kingana nk'imyaka cumi n'umwe imyaka cumi n'umwe ubwo icyo gihe wari ugikora byibuze amashuri waragumya gukiga nta kibazo ntago byankundiye gukomeza kwiga kuko ngeze mu wa gatandatu primaire yankuye mu ishuri yagukuye mu ishuri primaire yankuye mu ishuri kugira ngo ngendere abana urumva abana bari bamaze kuba benshi yego byibuze se ibyo byo ntabwo byakubabaje cyangwa ngo bibabaze n'iwanyu icyo gihe muri iriya myaka rero ntabwo iwacu byababaje kuko nta nubwo buriya muri kiriya gihe uburezi bw'umukobwa ntabwo abantu babwitagaho cyane bumvaga ko ari ba bantu batazagera n'ubundi kure ariko ubu ngubu ni nacyo kintu leta y'u rwanda yasizeho ni nacyo kintu abantu bitaho cyane nicyo dushimira umusaza yego noneho sasa kugira ngo turi kugenda tubabonjaho ntabwo turi kugenda tubirambura sibyo ngo n'iminota yanaducitse muri rusange waje kuva yute naje guteretwa n'umugabo mfite imyaka cumi n'irindwi ufite imyaka cumi n'irindwi wowe yego haje umusore aranereta mbibwira umuvandimwe arambwira ati nta kibazo ku bitaro ngiye mu bitaro asiga abana mu nzu ajya gucyura wa mukuru wanjye bamukingiye kuko hagati aho umugabo we yaje gupfa rero ubwo ajya umugabo wawe ajya gucyura wa mukuru wanjye wamukingiye umwe wanzanye afite imyaka itandatu ni ukuvuga ngo mukuru wawe umugabo we yarapfuye yego nta mu mugabo wawe ahita noneho ajya kwibanira na mukuru wawe yego ubwo byagenze gute iyo porosesi kugira ngo ibeho njyewe nari ndwaye ndi mu bitaro namaze nk'amezi hafi atatu mu bitaro rero njyewe umugabo ntiyansura mukuru wanjye ntiyansura nyoherwa ibyabaye naho kumbi baragiye bajya kubana basiga abana mu nzu bonyine basiga abana mukuru wakunumva sinzi uburyo namwita
nuko ateye kandi abana abana batoya babasiga mu nzu bajya kubana ari mukuru wawe ari n'umugabo wawe sorry ntabwo nakumva ko ari abantu bakugire neza bihambaye ntabwo bigeze bangirira neza Yesu umwami ubwo wavuye mu bitaro usanga sanga umugabo na uhari telefone yigacamo nkamuhamagara nayifate nabwira mukuru wanjye ngo mfashe kumushaka numva yaragize ikibazo ko numvaga na muntu w'umugabo wasiga abana mu nzu mukuru wanjye akambwira ngo nawe aramuhamagara igacamo nayifate kumbi barabana kandi baryamana babana Yesu umwami byibuze se kwa muganga ninde wakurwazaga kwa muganga najya zandirwaza kuko umva byari by'igihe kirekire kandi najya zanjya muri Faisal ubundi nta n'abarwaza babamo ni ukuvuga ngo mukuru wawe yagutwariye umugabo yantwariye umugabo yantwaye ubuzima muri make yagutwariye ubuzima muri rusange muri kuri iki gihe kuri aka kanya baracyabana cyangwa ntabwo nzi amakuru yabo kuko umugabo hashize imyaka ibiri ntazi irengero rye mukuru wanjye nawe yaramborotse urumva ntabwo nkibasha guhura nawe ukimara kumenya ko wabwiwe n'iki kuba abana njyewe nari nkirwaye mama wanjye arahamagara arambwira ati se mukuru wawe ntaraza kukureba arambwira ati yaba mu bitaro ntiyaje no kuva nataha ntiyaje sinzi ikibazo twaba twaragiranye njye naragiye tumeranye neza arangije amuhamagara agiye kumutonganya agiye amuhamagaye hitaba umugabo wanjye aramwumva ijwi yumva niwe ahita ambwira ati arongera arahamagara arambwira ati ko se wowe usigaye warabaye gute arakubwira ngo sinumva muri mu birori yego ndamubwira ngo yenda arwaye ndacyaryamye sinabasha no kwigeza hanze yego ibirori mbirimo ati nayo ngize ngo yabasuye kuko numvise bari mu rusaku ikintu nakoze nahise mbwira umwana wanjye mukuru kuko nasanze baramwirukanye ku ishuri kubera Minervale nahise mubwira ati fata akaboko tugende amaze kumfata akaboko aragenda anyuriza moto tuhita tugenda tujya kwa mukuru wanjye tuhageze dusanga nyine bakoze ikirori nyine barimo urwaye barataye abana kumbi bibera mu birori bibani rwose karahageze ye nari mfite imbaraga nke urumva hari hashize nk'iminsi itatu mvuye mu bitaro nahise nicara hasi kuko nta mbaraga nari mfite noneho umwana wanjye w'imfura abwira se ati se papa banyirukanye ku ishuri wibera hano uri gukoresha ibirori twebwe n'inzara igiye kutwicira mu nzu yesu we ikintu yamukoreye yahise amusunika mukubita hasi yesu umwami wari papa we usunika umukobwa we cyane imbere yabo abo bagore n'abana babo yego ndetse n'umuhungu wa mukuru wanjye arambwira ngo yatwica aragenda azana icyuma yesu we umuhungu wa mukuru wawe nareze nahetse abo bana bose banciye mu biganza n'ingihe babahekaga n'ingihe babareze baravuga ngo bakwica cyane byabaye ngombwa ko twitabaza inzego z'umutekano hari no mu gihe cya korona aratubwira nyine ngo tuzagaruke ejo ariko badukorera raporo y'umudugudu dutegere ndatanagereza ko umugabo atandaheba biba ngombwa ko niyambaza na ribu nuko rero umugabo bigeze baramubwira gitifu w'akagari kawo aramubwira ati wemerewe kuva muri uru rugo byihuse kuko nitwongera kuba gufatira uzahanwa kuko ufite umugore wemewe n'amategeko barabana nyine nyuma naje kumubona agaruka nyuma aragaruka nyuma yaje kugaruka uramwakira mwakira ariko n'ubundi birangira yongera agiye ntiyagaruka n'ubu kugeza n'ayo magingo aya ubu wowe n'umwana wawe mubayeho mute ntabwo ari umwana umwe n'abana batanu wowe n'abana bawe mubayeho mute mu buryo bwo gushakisha nyine biraho nyine uteye agahinda n'ukuri kw'imana anje karame ntabwo nagutindana ufite inkuru ibabaje tutarambuye pe mfite umwanya ari byo koko tugiye gukora twaganira tukabiva imuzi guhera uza kugeza na n'ubu
ariko ntabwo twabirambura ngo tubimare bazabibonera muri filime sibyo yego reka abanyarwanda tubagarukiriza hangaha ndabizi ko nabo bwabo barabireba bakagira gahinda bakumirwa sinzi uko navuga umugabo wawe sinzi uko navuga mukuru wawe gusa komera komera imana yo mwijuru buriya ikunda nabantu bababara aho igutabarira mukababara ufite sibyo kuba uhumeka nabana bawe muhumeka ndabizi neza ko imana izagumye gakora nibindi mukagumye mukanahumeka sibyo yego mu busanzwe ukoresha iyi nimero muri rusange kuko hari n'umuntu ushobora kukureba agahita avuga ati uyu mubyeyi yarababaye reka mugurire byibuze context z'abana be nabuza aho mvuka mbura naho nashatse ihangane ihangane komera kandi imbere niwo heza kurutaho sibyo njyewe ndagukomeje nta kindi kintu nzi neza nagufasha sibyo kuba nakwihanganisha nk'umuntu kandi komera komera pe komera sawa kandi nanagushimiye turanashimira n'abafatanyabikorwa bacu aribo munyamuryango wacu